Yambara imyenda migufi. Ukaba uzi ko umwana wawe yambara imyenda migufi. Asohoka mu nzu yawe yambaye imyenda miremire. Icyo ngicyo wenda twe kugitindaho cyane. Aho mama mume ni we wambiye ariko suriya mwana ko afite ubwitonzi ko ari Imana yamuguhaye ngo aguhoze amarira. Washakaga wa undi uzajya ugucira mu maso agutuka. Tubwire wumve ko nta kibazo kabisa utubwire ugira inama urubyiruko urabona ko muri iyi minsi ibintu bisigaye bigoye uburere bw'iki gihe busigaye bugoye aba kubana hari bamwe na mu babyeyi usanga hari bamwe bagiye batuma umuco kugira aho kugeza naho abana umwana yimenya akaba yajyana no muri iyo mico umubyeyi we namenye uko byagenze kuko bitewe no gutwarwa ku isi gushaka iby'isi ariko bwa burere bw'ibanze ugomba guhabwa abana kugira ngo birinde bya bishuko birinde bya bintu bishobora gutuma bishora mu ngeso zitari nziza bishobora no gutuma bamwe basama n'inda bakiri batoya babyirinde urabagenera ubutumwa bumwe kugira ngo tugire ducunguze umwete tunasoze ikiganiro cyabaye kirekire bakunzi bacu muraza kutwihanganiye nukuvuga abana bakeneye ibirenze ibyo twebwe twibwira nk'urugero nubwo mbyara bwa mbere bahise babona ko ndi umuntu mukuru ako kanya bahita babikubonamo bamaze kubona umuntu mukuru yabyaye ntunguranye muri cya gihe bari bataramenya ko nkwiye kuganirizwa noneho mbatungura mbyara noneho ubwo wabyaye muri ya myaka bari bategereje ko wenda bategereje ngo banganirize ubundi icyo bagombaga kunganiriza ni ukunganiriza uko nzashaka hanjye ntabwo bagombaga kunganiriza uko nzitwara mu kubyiruka kwanjye wenda bari bategereje ko nzabereka fiance bagatangira kumbwira bati rero noneho ubwo ni uko zubakwa bakambwira umurongo ngenderwaho noneho babonye ntunguranye muri ya myaka 14 ndi gutwita baravuga noneho niko ntekereza barandeka nibyo bagombaga kumbwira ntabwo babimbwiye ariko hahandi nakubwiye ngo hari ibintu hari uburyo abana bakeneye abajyanama cyangwa se abamama abamama ariko bafite umutima ukomeye umwana niyo yakwiterera hejuru ukabona ko adakeneye kumva ibyo umubwira ariko burya hari ibyo aba yumvise nubwo ubonye ko atabyumvise ariko arabyumvise warumbajije uti mu bana bawe hari uwo ubona yagutera ubwoba yego ni ukuvuga ngo ese umukebura gute wenda abaye arimo ariko sinzi nimba arimo wenda umukebura gute mugira izihe nama ari unuhera utuntu noneho ufasha kuba wagira inama urubyiruko abana bafite ubu baturusha ubwenge bazi ibintu byinshi ariko mu kumenya ibintu byinshi icyo nari nshatse kuvuga umwana ashobora kuguhisha we wanyawe yego nk'urugero hari abana bava mu rugo bambaye amajipo maremare bagera mu nzira bafite ahandi abika indi ntoyi na teyipasi ku ishuri bakaza kubwira bati umwana wawe yambara imyenda migufi ukaba uzi ko umwana wawe yambara imyenda asohoka mu nzu yawe yambaye imyenda miremire icyo ngicyo wenda twe kugitindaho cyane ahubwo icyo wari uvuze cy'umwana ushobora gusa nk'aho antera ubwoba mo gake bitewe wenda n'imico mubonana ubundi abana banjye bose batandukanye imico nk'uwo mukobwa wa kabiri uwo mukobwa wanjye ubwo ni imfura yanjye mu bakobwa ni umuntu ucecetse cyane ntiwamenya niba yanditse mbere ubwo naranamukubitaga kubera guceceka guceceka nkabona ari guceceka ari guceceka yakora ikosa nkabona ndashaka kumukubita kandi nkabona aracecetse nkabona n'umuntu ukuzuzugura mama mume ni we wambiye ariko suriya mwana ko afite ubwitonzi ko ari Imana yamuguhaye ngo aguhoze amarira washakaga wa undi uzajya ugucira mu maso agutuka
noneho nkabona abandi bana duturanye baba bafite iyo mico mama akamubwira umwana akamusuzugura akanamusuzugura mu buryo bunagaragarira n'abaturanyi yego noneho muri ba bakobwa banjye bandi haje mu umwe dufite imico imwe niwe usa nkaho antera ubwoba ariko nawe si cyane ni muri babandi babiri muri babandi babiri umenya gute imico ye mutabana ntago ho yatura turazibanye turi communique muraganira turaganira kuri telefone naho ngaha babajya bakuha amakuru ye umwana ukamwe no ku ishuri najya ganjye okay najyayo abarimo bakambira bati bimeze gutya na gutya na gutya urumva afite kakantu ko hari ko kuba yakwizera byoroshye noneho ikindi wenda ibyo kwizera byoroshye byumva ashaka wenda bitewe n'amashuri biga no kuba wenda ari sociable mu bandi bana ibyo turabihuje yego wenda aba nagira ubwoba ko ariho byahera ariko ntacyo ujye ugerageza se kumuganiriza wenda umubwireho ku mateka yawe ho gake kugira ngo bimusigire isomo turaganira cyane afite n'ukuntu afite urubavu niwe mukobwa wanjye ubundi niwe wa niwe wanjye iyo ari kugenda ugira ngo araza aragenda wamenya ikibuno kiri ntiwamenya ibyo aribyo ntibigara rito yanyiryanjye ariko ni umukobwa mwiza nawe rero ikintu nahaho nk'inama naha urubyiruko kuriya niba hari ikintu kibaho kiryoha ni ukuba muto iyo uri muto isi n'ibiyuzuye nubwo ari iby'uwiteka ariko nawe biba ari ibyawe uba ufite amahirwe menshi yo kuba uko ushaka ko kubaho muri uru ruhande mbese uba ufite ariko none iyo wamaze kwinjira mu bintu wenda iyo nk'abana njya nkunda kubibwira abana batoya b'inshuti z'abana banjye nimba uri umwana w'umukobwa gira inzozi zagutse noneho numara kugira inzozi zagutse utekereza ibintu birebire wiyumvishe ko na kaminuza uzayiga uzabona n'akazi keza ibyo bintu ubishyire mu mutwe wawe numara kubyiyumvisha ko bishoboka uzanabishobora mbwiye ko njyewe nagize imyaka 28 numva ngishaka gusubira mu ishuri ngishaka gusubira ku isi sinzi niba nashaka kwiga ngo nkore iki sinzi ibyo ari byo ariko njye nkunda ishuri cyane n'abana banjye ndababwira nta kindi nshaka ko mukorera ngende mujye kwiga rero urubyiruko ruri hano ruri hanze ahangaha urumva mfite abana bakobwa mfite abahungu ntabwo ndi buvuge ngo abahungu barabashuka ntabwo ndi buvuge ngo abakobwa barabashuka ahubwo uburyo umwana akuramo cyangwa se uburyo umwana arerwamo nabyo biramumotiva cyane kumva ko mfite mama arankunda angira inama sindi bumuhishe ndamubwira ibi mubwire bino mubwire na biri uko bikose mama wawe ntabwo yagushora mu nzira mbi ariko iyo wagize umuntu ukubwira ngo ntubibwire mama wawe uwo muntu umutinya nimba wagize wa muntu umuntu uguhamagara hakwita wa mama wawe agahita akupa menya ko uwo muntu atari mwiza cyane wowe fata uri nk'umwana fata imbaraga zawe ubuzima bwawe ubushyire ku babyeyi bawe kuba bafite ababyeyi bawe noneho bakuganirize bakugira inama noneho nawe ukataze niba uri umunyeshuri wiga ukataze ku masomo ufokasinge kuko ubu nonaha umubyeyi ari kukubwira ngo jya kwiga ariko wowe umusaruro uzawubona nyuma yo kwiga unibwo uzabona ko ubonye aho kuba kubera ko wize ubonye akazi keza kubera ko wize ushatse umugabo mwiza kubera ko wize kugira ngo urumva kuba uparitaje iyo twigaga ngo byitwaga paritaje egare ugabanyamo ugabanya kandi unganye urumva iyo hajemo abana mwatangiye kugabana bwa buzima haragutemerewe kujya kubera ko ufite umwana hari aho utemerewe kujya ngo urare bitewe n'uko ufite umwana hari akazi utemerewe gukora bitewe n'uko ufite umwana ariko iyo ukiri mutoya ufite ubuzima bwawe bwuzuye abana n'ubundi ni umugisha ariko baba umugisha mu nzira nzima nawe zitaguteye ipfunwe nk'ubu nubwo ndi kuvuga ngo ndimo ndanezezwa n'abana banjye
ariko ntibikuraho ntibinkuraho ipfunwe nagize muri cyagihe urumva harabo numvaga nakwiyahura harabo numvaga ubuzima ntaburana urupfu kuko nta kintu numva hekereza cyiza kiri imbere ariko nta kindi cyiza mba mbona kikirutabana nje ndabakunda cyane nibyishimo imana yandemeye cyane mana story irahamba story irimo ibintu byinshi bakunzi bacu mwakigiramo mwavanamo nsabantu kuri kw'Imana uyu mama nagorohewe muri Kigali muri uru Rwanda kuba uri mu mama wenyine urera abana barenze bane batanu kuzamuka ni ikintu kiba kigoye cyane ngira ngo uhuri ahuri hose ibyo urimo byose abaye ari wowe nawe wakumva ko uyu mama akwiriye icyubahiro kandi akwiwe no kuba yashyigikirwa yagahabwa ubufasha kugira ngo ibyo yifuriza abana biwe kuba bageraho ndetse nawe ku giti cye yageraho bigerweho kuko Imana byose irabishoboye kandi Imana ntago yo izamanuka mu ijuru ize ibikora ibyo ngibyo izaca muri mwebwe izaca muri wowe uri kunyumva izaca muri njyewe izapfa izaca muri uriya kugira ngo ibyo uyu muryango uyu mama atekereza kandi yifuriza abana be bigerweho so niyo mpamvu rero uyu munsi nagira amahirwe yo kuganira nawe ejo nejo bundi tuzagenda tunamusure n'abana be mubabone nawe mumubone nahaba kugira ngo nujya no kugira n'icyo wamufasha aba mu byerekeranye n'imitekereze mu byerekeranye na financial ube wakimufasha ariko ubona koko icyo ugiye gukora ari ikintu cy'ingenzi kandi cyari gikenewe so rero nagira ngo mushimire cyane mami nwenda natinze cyane reka mbareke bakunzi bacu mukande subscribe umuntu utarayikanda turakomeza tubana gatanu kandi tuzaza kumusura mama wacu.